Asohoje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwe tubana umunsi ku wundi, aho muherereye hose, aho munkurikirana muri mwese. Mubyumve ko mbashimira kandi cyane mbikuye ku mutima, mwe mudahwema kunyereka ko turi kumwe, ko munshyigikiye. Mubyumve ko mbashimiye kandi cyane, ndabakunda. Imana ibahe umugisha. Hanyuma abashyashya kwica nayo birakoreka ikaze cyane nanone. Reka mbabwire akabanga rero, niba ushaka ko umunsi wawe ugenda uko Imana ibishaka, mbese gahunda zose zigutunganira bikanaruta uko wabipangaga, dore password ni iyi ngiyi. Urabigenza ute? Ukibyuka mu gitondo, nshuti yanjye, mbabarira aho uherereye hose, aho muherereye hose, aka kantu nibura twihe iminsi yako. Nyuma y'iyo minsi twihaye, tuzaza buri wese avuga ati ngiye nakuyemo iki, undi ngiye nakuyemo iki ngiki. Uko byagenda koze, buri wese ntazabura icyo akuramo. Kubyuka mu gitondo, mbere yo gufata ikindi kintu, mbere yo gukora ikindi kintu, mbere yo kuvuga ikindi kintu, ukabanza ugashima Imana kubw'uburinzi. Umuntu agashima Imana akabanza agafata umwanya agatuza, akibukana Imana yamukuye, akibuka ibyo yamukoreye, akibuka cya gihe abantu bose bari bamuretse, Imana ikabana nawe, akibuka cya gihe inzira zose zifunze, Imana igaca inzira. Cya gihe inzira zose zari zarasibanganye, zarasibamye neza neza, zaramezemo ibyatsi ntawe ukibona aho agica, Imana ikongera igasibura amayira. Uri kubyibuka byose, ubwo niko umuntu ari kubitekereza, ari kubikurura byose. Muzi ikintu kiremwa muri we, muzi ikintu kinini cyane gisigara muri we, ni ibyiringiro, ni umunezero, ni umutuzo, ni amahoro yo mu mutima. Iyo umaze gukora kino kintu rero, ujya ku munsi wawe ukabwira Imana uti uyu munsi ugendane nanjye, uyobore intambwe zanjye, uburyo ndi bukore byose, haganze imbaraga zawe, hagamburuzwe imbaraga z'umwanzi. Kandi Imana nihagira ibikunda mu byo uri bunkoreshe, nuha umugisha imirimo y'amaboko yanjye, nugira ibyo unkoresha bigakunda, umuntu akabyukira mu guhimbaza. Reka mbabwire, umunsi ugenda neza kuruta uko indi minsi yagenze. Umuntu wabyutse ahimbaza, usoje gusenga, usoje isengesho wumva ushaka gusaba Imana ibyo ushaka, wayishimye, wihannye aho bitagenze neza, ukishyiriramo indirimbo zihimbaza. Reka mbabwize ukuri, umuntu uba muri ubu buzima, mu cyimbo cyo kubyukira mu bindi ukabyuka ushyiramo indirimbo zo himbaza Imana. Ariko baba ahantu babyemerewe, hari ahantu ushobora kubana n'abandi wazishyiramo kabari kubabangamira, cyangwa n'ahandi hantu utabyemerewe rwose, wowe mwihangane. Ariko umuntu ufite umwanya we yabikorera, muzabikore muzambwira. Ni umuti uvura indwara ntazi umubare wazo. Ibi bintu iyo bibayemo igihe kinini byubaka ikintu gikomeye mu buzima, bigasa nk'aho ubuzima bwawe ubugize ikibuga, noneho ukaba urinze izamu rya cya kibuga. Ni ukuvuga ngo ukuramo imbaraga zikubwira ngo uyu muntu ninjije mu kibuga cyanjye azagitobanga, azatuma kimeramo ibyatsi, azatuma kidakinirwamo n'abandi b'umumaro. Ni wowe urinze izamu ryawe, akavuga ati aba nzabinjiza mu kibuga cyanjye bagikiniremo, cyangwa abangaba mbasohore. Noneho bikatwigisha kugira ikintu gikomeye no gukomera muri twebwe, kandi dukomeye mu mutuzo, pana gukomera bya bindi byo gushirira, bya bindi byo kushinga iryinyo kurindi. Oya, iki bakoherereza umupira udakinika utera ishoti ujyana hanze y'ikibuga, kugeza ubwo ubana n'umuntu ukwiye kubana nawe, pana aba bantu baza bariza umuntu, b'abantu basigira umuntu agahinda gakabije. Oya, iyo uba muri ubu buzima butandukana nawe, ndubyukira kuri telefone afungura connection, sinzi ngo
ibyo bohereje bimeze gutya na gutyo, ugasanga utaye umwanya wo kujya gutekereza bya bindi bohereje, wowe ukaniyibagirwa. Aha ngaha rero niho wumva bihiwe n'ubuzima, ariko ubuzima bwo kubyukira mu kintu kiri bugurememo, ikintu kibyimbye muri wowe, ikintu kibyibushye muri wowe. Inshuti zanjye, muzabikoresha muzambwira. Ni ubuzima butuje, ni ubuzima bwuzuye umunezero, si uko ibibazo wabikwepa utahura nabyo, ariko umenya ngo iki niba kinjiye ndagikemura gute, uyu niba aje kunyangiriza ubuzima ndaganira nawe gute, se ndamwikuraho gute. Ukamenya ukuntu uba mu bintu kandi neza, buri kibazo kije cyose ukagikemura kandi neza, ntacyo ukwepye, oya, cyose kiza ugikemura, uvivura kiza ugikemura, ibindi ubona bidakwiye utera ishoti unagahanze y'ikibuga. Ishoti muzambwira, usigara uri umuntu w'agatangaza. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.